ko wakwibona uri ku rwego rushimishije bitewe n'abantu bagukikije, bitewe na environment urimo, bitewe na background yawe. Abantu benshi na benshi ubona mu buzima bwawe ubona barakurenzeho, ukabona bageze ku rwego rushimishije, ukabona bari ku rwego nawe bizakugora kurugeraho. Ariko nagira ngo nkubwire ikintu kimwe ugomba gukora mu gihe cyawe, ikintu kimwe ugomba gukora utitaye ku ho abandi bageze, kuko buri wese aba afite uburyo yagiye akora bugiye butandukanye na bwa mugenzi we, buri wese afite ikintu kimutandukanye n'icya mugenzi we. Nubwo waba utazi inzira byinshi byagiye bicamo, inzira yagiye anyuramo, ububabare yagiye ahuriramo nabwo, cyangwa se ibikomere yagiye ahura nabyo ariko bikamutera gukomeza, buri wese agira inzira igoye yanyujije mu buzima bwe, ariko kwihanganira nicyo cyamugejeje ku ntsinzi ye. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora kugira ngo nawe uzabe uw'umumaro mu gihe cyawe, kugira ngo nawe abantu bazagufatireho urugero nk'uko nawe hari abantu benshi ufatiraho urugero, ikintu cya mbere ni ukuba uwo uri we kandi ugakora mu mwanya ugomba gukoramo, ukamenya igihe cyawe urimo, ukamenya kukibamo neza. Iki ni cyo kintu kizakubashisha kugera kure, kuko umunsi ku munsi uzisanga ahantu uvuye uko wagiye uhakora cyangwa se uko wagiye uhaba, imibanire wagiye uhuriramo n'abantu mwagiye muhahurira, uko ugeze ahandi uzasanga utuntu duto ugenda wubaka umunsi ku munsi ari two tuzaguteza imbere, ari two tuzakudevelopa, ari two tuzakwamamaza. Bityo rero ukazisanga wageze ku rwego utigeze wibonaho ko wageraho, ukazisanga wageze ahantu nawe utigeze wibona, ariko kubera imbaraga zo kuba uwo ugomba kuba we mu gihe nyacyo, mu gihe urimo. Icyo kintu rero kizagufasha kugira ngo uzagere ku nzozi zawe. Akenshi na kenshi ubuzima turimo ntabwo butwemerera kuguma ku rwego rumwe, ntabwo butwemerera kuguma mu mwanya umwe, mu gace kamwe, ahantu hamwe, ahubwo usanga umuntu uno munsi ari mu majyepfo, ejo ari mu majyaruguru, uyu munsi uri mu karere kamwe, ejo uri mu kandi, uri mu murenge umwe, ejo uri ahandi, uri ku kigo kimwe cy'amashuri, ejo uri ku kindi. Nyine ubuzima turimo usanga buri wese agenda yimuka bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Rero ikintu kizagushoboza ni uko ahantu hose uzisanga ugomba kuba uwo uri we, kandi ukagira agaciro mu gihe cyawe, ukagira agaciro mu bo mubana nabo, mu bo mukorana, mu bo mwigana, mu bo muvugana. Nyine ukagira agaciro aho hantu, wagera n'ahandi nawe ugaharanira ko izina ryawe ridatukwa, utitaye ko batakuzi cyangwa se bakuzi, kugira ngo n'abakumenya ariko bakumenyere ku bintu byiza. Ibyo bintu rero nibyo byubaka umuntu buhoro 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 buhoro, ukazisanga warageze ku rwego rushimishije, ukazisanga warageze aho abandi batakubonaga ko wagera, ndetse n'aho nawe ubwawe utabashaga kwibona ko wabasha kuhagera. Rero niba twabaye neza, reka ngusabe kugira ngo ukore subscribe dukomeze kubana mu biganiro byacu biri imbere.